Aba ni abaturage batuye mu murenge wa Kigarama mu kagari ka Kigarama umudugudu wa Byimana bavuga ko baje gutungurwa nuko seri komanda wo muri aka kagari witwa Jean Nyandwi ngo yaje akabwira umusore umwe ubwo yamusangaga mu kabari ngo amugurire icupa rimwe ariko uyu musore akamubwira ko nta mafaranga afite uyu museri komanda ngo agahita amufata akamujyana ngo yamugeze imbere gato akamushumuriza abanyerundo bakamuhondagura kugeza ubwo bamukomerekeje uyu musore bari bari guhondaguraga hamagara mukuru we ngaze abe yamutabara yahagira uyu mukuru we witwa Mazimaka Emile bagahita bamufata ngo bakamujyana kwa Kabuga aba baturage umva uko babigarukaho yewe natangiye ndahantu hano hepfo ngiye kugura isabune kumesa imyenda umugabo wakora ucuruza muri botike angurira akantu ndakanywa sinakaramo mukuru wanjye araza ndamuhereza nawe ndamubwira ati usoma kano kantu zamutse mu kujya gufura siri komanda vo ati ariko umwe n'abandi bagabo babiri bambaye sevire nabo umwe abaramfashe kugira ngo ati se umfatiye iki noneho umugabo siri komanda nawe baramfashe nabwo ati niba mumfashe gukira mu mwiki mumfatiye utujye ku kagari umwe abankubise ingumi yahanga mu mutwe ati se kumubita ingumi bose bamfashe babaranize ndangi babarayiciye nibwo muri umuntu wanjye namukuru wanjye baje bimeze nabi benda kunyica mukuru wanjye siri komanda we baramufashe amukubise hasi muri umuntu wanjye nawe baramfashe bamwe ati tugende nibwo nafashe telefone navuga ati akirahamagara mu rugo umwana wahari awogosha mu mujyi nge n'ahantu umugore asamuye za ninjoro nibwo mba nageze mu rugo hanyuma uwo ngo batwaye rero batwaye nde wo bamuzizaga iki uwo ngo bamuzizaga kuko aje kunabara ni mukuru wanjye uwo mwana uriya mukecuru batwaye mu kanya baraje baramubwira ngo nabagurira inzoga arumva arababwira ngo ngewe iryo cupa mureke ndibagurire hano baravuga ngo ntiyaze aribagurire hano haruguru bageze hano bahasanga undi mugabo barakurura bafata mu mipira umuhungu we yari umusore ntabwo akinisha urumva barigaragura siri komanda ari kumwe n'abanyerondo urongera ijwi aramubwira ati ngurira inzoga ati njyewe ni amafaranga mfite hano ntiyafite mu rugo noneho aramubwira ati njyewe aho kugira ngo mfatire gutya ngenda hariya bayiguhe ngenda ajya kuyazana mu rugo mbishyure baranyizera noneho bahita bamufata ari abanyerondo babiri arababwira ati njyewe mfite aho mbarizwa mfite n'aho nkomoka nta mpamvu yo kunywara nk'imbogo aba baturage bakomeza bifuza ko uru rugomo bakomeza kugenda bakorerwa n'uyu museri komanda witwa Jean Nyandwi ngo rwahagarara ngo kuko bitagenze gutya ngo yazamugaza abatari bake muri aka gace Nyandwi Jean seri komanda wo muri uyu kagari ka Kigarama kimara kumubaza iby'iki kibazo yatubwiye ko nta kintu na kimwe ashobora kudutangariza ibyo bakoze nibo babishe bakoze ibiki umubyeyi mediatrice ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigarama ku murongo wa telefone yatubwiye ko iby'iki kibazo atigeze abimenya ngo agiye gukurikirana iki kibazo bakaba babiganiraho kikaba cyakemuka mu maguru mashya seri komanda atabasha gukora ikintu nk'icyo ngicyo atabasha gukora ikintu nk'icyo ngicyo ahubwo turakomeza dukurikirane tumenye uko bimeze aba baturage bazamurira amajwi icyarimwe bavuga ko uyu mugabo akomeje kugenda bazengereza ibyo basaba ubuyobozi bwisumbuye kuba bwareba iby'iki kibazo gusa abo mu muryango w'uyu Emile bajyanye kwa Kabuga bavuga ko uyu museri komanda ashobora kuba atumwa n'umugabo witwa John kuba yajya gufunga abana bo muri uyu muryango ngo dore ko hari n'ibindi basanzwe bapfa ibyo naho bahera batabaza ndetse banishinganisha niko kumujyana nyine urawumva yuko bayatubye ngo araje atubabaze mu buryo bushoboka nicyo cyaba cyatumye ajyana uyu mwana wacu ariko ngo ikibazo cyanjye mfite ni ukuvuga ngo ubuyobozi bwose burabizi ni ukuvuga ngo kiriya kibazo kiri kuri bagabo bitwa ba John Mai na bo ni John Benimana bariya ba John Mai ni ukuvuga ngo barangiye ngo tuzakubabaza wumve tuza gufata umwana w'umuntu bakavuga ngo yibye batazanye ibyo yibye ese kuki batatweretse ibyo yibye ngo tumenye ibyari njye ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali kuva kera na karindwari twazivuze ibiku twazivuze imyato tuziture imbakanizi zambitswe imidende zambikwe imbatore
Imeta ya kabiri ni imeta yitwa igihango cyangwa friendship mu cyongereza ni imeta ihabwa abantu abanyarwanda cyangwa abanyamahanga cyangwa se itsinda ry'abantu bagize uruhare mu gusura umubano w'u Rwanda n'ubutwererane ku rwego rw'igihugu ariko cyane cyane bigamije guteza imbere imibereho myiza y'abaturage haba mu bukungu mu mibereho myiza imibanire myiza n'ibindi iyo nayo ikaba iya kabiri ihabwa abantu b'ibyiciro bitandukanye muri make nk'umuntu uhabwa impeta y'ubushuti ubwo bushuti ni ubuhe bumeze bute no bushuti bumenyekanisha u Rwanda nk'igihugu ku Rwanda mpuzamahanga byaba mu butwererane no gushakira amaboko n'inshuti igihugu cy'u Rwanda ureka mfata urugero niba wenda dufite umuntu uzanye umenyekanisha u Rwanda uru Rwanda rumenyekanisha abantu bakarumenya bakaza bakabishuti z'u Rwanda bagateza imbere igihugu wenda katufane bakazana nk'ishoramari iryo shoramari yo rije kubera ko ari bo babigizemo uruhare rizamura imibereho y'igihugu n'abaturage ariko n'igihugu nacyo kikazamuka mu iterambere mugiye kureba abantu bahawe irameta y'igihango n'abantu kenshi bagaragaje ubushuti bw'u Rwanda reka mfata urugero rwa nyakwigenda Dr. Paul Farmer wahawe irameta y'igihango umusikore wazanye Patanas Inheritance inshuti mu buzima yubaka ibitaro bya Rwinkwavu ubaka ibitaro bya kanseri bya Burera buhari universite yapfuye ejo bundi hawe iyo meta kubyere ibikorwa yagaragaje no ku Rwanda mpuzamahanga undi twavuga ni Buffett Buffett nawe ibikorwa akora ari ashuri rya rika rya Bugesera ryigisha ubuhinzi n'ubworozi muzi ibikorwa byo kuhira n'ibindi ni ukuvuga ngo uwo muntu aba yagiye akagaragaza u Rwanda ku Rwanda mpuzamahanga akazana wenda n'iryo shoramari n'abantu bakamenya u Rwanda urebye akamaro kazira universite zombi yaba ari ibitaro bya kanseri bya Burera nta handi biri muri kino gihugu cya Afurika muri kano karere turimo bose abantu baturuka kuza kwivuriza kanseri uwo muntu yagize igikorwa gikomeye amenyekanisha u Rwanda ariko nanone ateza imbere u Rwanda mu rwego rw'imibereho myiza urw'ubuzima ubukungu n'ibindi bitandukanye abo rero nibo bantu bahabwa impeta y'ubushuti cyane cyane no kumenyekanisha u Rwanda mu rwego rw'imibereho myiza ubukungu iterambere ariko n'ubutwererane n'ibindi bihugu kuva kera na karindwari twazivuze ibiku twazivuze imyato tuziture imbakanizi zambitswe imidende zambikwe imbatore aba baturage baravuga ko ntawe ugihinga ngo asarure bitewe n'abagizi bana bibitwikira ijoro bakaza gutemagura imyaka bahinze yiganjemo ibigori bikaba bikekwa ko bikorwa n'abashumba bo muri aka gace baza kwangiza imyaka y'abaturage bakayigaburira inka zabo ibi ngo bikaba bihangayikishije abaturage bo muri aka gace kuko bibateza inzara cyo kimaze gufata intera bari kuza ninjo cyo kuza nk'ufite nk'ibigori bakabitema ubi kintu cyo guhinga nacyo kimaze gutesha abantu umutwe baza mu ijoro ntatwe twabafata bo bakaza bakahira ibigori by'imiheko bakabishira inka ubwo nicyo kibazo dufite nako bagaragaye twagira amahoro kiraduhangayikishije cyane kugira ngo duhinge duheruke twahinga bagira ubwo barandura imyaka noneho nibyeze ntitubirye nabyo bakabitema ugasigara urimo kangaratete urukumva ko ninzara kugira ngo iturembye hahanini nta nibo batujogoroje kirahari bakajana umuhoro bagatemagura bakagira gute hariho urugiro hari umuhungu witwa Bayiranda hari ahe bajutse kumwahiri imyaka nanje byanje nayo mfite umurima nk'ubu ngugu babiraramo najya gusanga sanga nta n'icyumuti byose babitemaguye ni benshi bahora bataka ko imyaka yabo yangirijwe ko babyutse bagasanga niba ari ibigori babitemye ubwo urumva rwose ntabwo ari bikorwa byiza ibyo ngibyo bitewe n'uburyo babangamiwe n'iki kibazo kandi ngo bakaba bagerageza gushyira imbaraga zabo mu guhangana nacyo ariko bikanga bikaba iby'ubusa ahantu haba abaturage bahira basaba inzego z'ubuyobozi kubagoboka kugira ngo barebe ko iki kibazo cyacika burundu nibura bakareba ko bajya bahinga bagasarura turasaba ubuyobozi rwose ngo badukorere ubuvugizi amarondo arahaba ariko bamwe bakora amarondo sinamenya ngo bimeze bite ubwo hari babacaga inyuma ntabwo mbizi uko bigendaga turabangamiwe cyane ariko twere icyo twasaba
ubuyobozi bugomba kutureberera bukavuga buti niba wamenye runaka ko ari we wangirije imyaka mugaragaze bamufatire ibihano bamuhane kugira ngo abere n'abandi ntangarugero urugomo rucike ntumva aricyo nasaba kuri iki kibazo cyo kwangizwa kw'imyaka yabo kigaragazwa no babaturage bo mu murenge wa Gataraga umuyobozi w'akarere ka Musanze bwanara muri Janvier ne waravuga ko basanzwe bacyumva no mu yindi minenge hani imbibi n'umurenge wa Gataraga hagataho ngo ubuyobozi bukaba bugiye kugihagurukira no gushyiraho ingamba n'ibihano bikaze bigamije guca burundu ibyo bikorwa ibyo kuko muri iriya mirenge n'ubwo ari muri Gataraga gusa na Musanze utambitse kuriya tujya tugira ibibazo bya abashumba bamwe na bamwe bangiriza imyaka y'abandi baturage nibyo ariko hari ingamba zagiye zishyirwaho cyane cyane bivuye muri aba baturage ubwabo hano muri Gataraga rero muri Murago reka naho tuzabegere ubwo bavuga ko imbaraga zabaye nkeya numva nitwebwe nk'ubuyobozi tugomba kubegera kugira ngo dufatikanye ariko bwo gucana ibi bintu ubwo hari gutema imyaka hari no kuragira ku gasozi numva rero hari byari bimaze kugabanyuka muri uwo murongo ariko n'uyu mwihariko wahangaha muri Murago numva turagenda dufatanye ubuyobozi tuze twunganira izi ngamba abaturage bashyizeho uwo twafata noneho tumujyane muri uwo murongo muri bya bihano bihanitse ku buryo yabizino kubera ubwo babahora n'abaterwa n'ubugome bwabo bashumba baza gutumagura imyaka yabo bakigaburira inka aba baturage baranavuga ko iyo uramutse ubatesheje bakakumenya bahora baguhiga bukware ku buryo ngo igihe cyari cyo cyose bashobora kuzakugirira nabi nyine bo ubona yuko nk'ubu nkanje ndi mu murima kamubona niba amaze kumubonaho azangenza ubwo nukuvuga ngo nuguhera mu rugo nanga ukagenda ujyanye n'abandi bantu ntiwapfa kugenda wenyine Gaston Nirembere BTN TV.